Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza kuke kwakereje amasengesho kubera akazi, abyitwara amate? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Icya mbere ni uko mu byaha bikomeye cyane, mu byaha bikomeye, mu byaha ndengakamere, harimo gukereza isengesho bidashingiye ku mpamvu zemewe n'amategeko, nko kuba umuntu yaba ari mu kazi, ari mu murima ahinga, cyangwa se ari mu akanika, cyangwa se arimo yasa inkwi, cyangwa se atwaye imodoka, cyangwa arimo yoza amadosiye n'ibindi, agakereza isengesho. Ibi ni haramu, ni n'icyaha kibi cyane, ni no mu byaha ndengakamere, bya bindi muri bya byaha rutura, bimwe byo Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala arakarira kandi akanga urunuka. Ibi ngibi rero ntabwo bikwiye ku muyisilamu kuba yakereza isengesho, n'isengesho ryitwa ko ryakerejwe iyo rivuyemo amasaha yaryo akarinda avamo umuntu atararikora nta mpamvu afite mu mpamvu zemewe n'amategeko. Ibi ni bibi cyane, ni haramu, ni icyaha kibi cyane, ni icyaha mu byaha rutura. Umuyisilamu agomba kubyirinda uko ashoboye kose, kandi yanabona n'ubikoze akamucyaha, akanamwibutsa, akamugarura ku murongo. Hanyuma iyo byabaye ko uyu muntu akereza amasengesho, isengesho urugero rya asiri rikavamo akagera kuri magharibi, cyangwa se rimwe na rimwe ugasanga na zuhuri nayo yavuyemo na asiri ikavamo, ibi ngibi nubwo ari agahomamunwa, ariko hamwe n'ibyo ngibyo aba asabwa kwicuza ku Mana cyane, kwicuza kudasubirwaho, yarangiza akishyura ya masengesho ayakurikiranyije, yarangiza akishyura ya masengesho ayakurikiranyije, akabanza akishyura dhuhuri, yarangiza akishyura asiri, yarangiza akishyura magharibi, ariko akirinda kuzongera kugwa mu cyaha nk'iki ngiki, kuko ni mu byaha bikomeye cyane kandi no mu byaha ndengakamere. Wallahu a'lam.